tangazo mwabonye cyane cyane bigishijwe ku mbuga nkoranyambaga byatanzwe n'ubuyobozi bukuru bw'abinjira n'abasohoka mu gihugu. Itangazo nyine rikaba ryaratanzwe ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatandatu, ryavuga nyine ku bijyanye n'iyongerwa ry'agaciro ry'igihe cy'agaciro kuri pasiporo za kera, nk'uko rero byari byaratangajwe ku itariki 28 Kamena 2019, ubwo hatangizwaga itangwa n'ikoresha rya pasiporo nshya, pasiporo nyarwanda ya Afurika y'Iburasirazuba ikoranye ikoranabuhanga. Nk'uko byari byatangajwe icyo gihe, pasiporo zose zari zaratanzwe mbere y'itariki 27 Kamena 2019 zose zikaba zaragombaga guta agaciro cyangwa gucyura igihe, ntizongere gukoreshwa kuva ku itariki 28 z'ukwezi gutaha kwa gatandatu Kamena 2021. Icyo gihe urumva ko twari twatanze imyaka ibiri kugira ngo Abanyarwanda bose bakeneye cyangwa bazakenera pasiporo babashe kuba basaba pasiporo nshya ikoranye ikoranabuhanga kugeza nyine ku itariki 28 Kamena uyu mwaka. Kuva icyo gihe rero Abanyarwanda benshi barabyitabiriye muri rusange, ndetse kugeza uyu munsi abenshi babashije kubona nyine serivisi pasiporo nshya, cyane cyane ababa hano mu gihugu ariko n'abandi baba mu mahanga bamwe muri bo. Gusa rero Abanyarwanda benshi bari mu mahanga barimo abahatuye ndetse n'abanyeshuri bahigira bigira hanze nyine mu bijyo bihugu by'amahanga, bagiye batugaragariza imbogamizi zitandukanye bagiye bahura nazo z'uko batabasha kugera kuri za ambasade zibegereye z'u Rwanda kugira ngo babashe gufotorwa no gutanga ibikumwe byifashishwa mu kugira ngo bahabwe nyine pasiporo nshya zikoranye ikoranabuhanga. Ahanini izo mbogamizi zikaba zaratewe n'ingamba zagiye zishyirwaho muri ibyo bihugu, ingamba zitandukanye buri gihugu cyagiye gishyiraho ndetse no kugabanya ingendo hagati y'uduce tumwe na tumwe muri ibyo bihugu bijyanye no kwirinda icyorezo cya COVID-19, harimo no kubuza iyambukiranya ry'uturere muri ibyo bihugu. Byatumaga rero nyine Abanyarwanda benshi batabasha kugera kuri ambasade, nubwo gusaba byo bishobora gukorwa mu ikoranabuhanga ariko habagikenewe n'ubundi ko bajya gutanga ayo makuru akenewe gukoreshwa muri pasiporo nshyashya. Ni muri urwo rwego rero guverinoma imaze kubyitegereza, natwe dusaba ko guverinoma yafata icyemezo ikaba yaranagifashe cyo kongera igihe ku gaciro ka pasiporo batunze za kera kugira ngo bakomeze kuba muri ibyo bihugu mu buryo bwemewe n'amategeko, ndetse bazanabashe gukomeza gusaba pasiporo nshya zikoranye ikoranabuhanga muri icyo gihe nyine cyongerewe. Izo pasiporo rero zikaba zongerewe igihe cy'umwaka umwe, ni ukuvuga amezi 12, ku gihe cyari cyaratanzwe igihe ntarengwa Abanyarwanda bose bashaka pasiporo nshya bakwiye kuba bazibonyemo. Zikaba rero aho kugira ngo zizate agaciro ku itariki 28 z'ukwezi gutaha kwa Kamena 2021, icyo gihe cyongereho zikaba zizate agaciro cyangwa ntizizongere gukoreshwa nyuma y'itariki 28 Kamena 2022. Tukaba rero tuboneyeho kugira ngo tubasabe gushishikariza Abanyarwanda baba bari hano mu gihugu, kuko ntabwo twabikorera abari hanze gusa, twabikoze ku Banyarwanda bose, nubwo twashakaga ahanini gufasha abari hanze kuko aribo bafite impamvu zumvikana zituma badahindura pasiporo. Tukaba rero nyine tubasaba gushishikariza abo Banyarwanda bose ko bakoresha aya mahirwe y'igihe cyongereweho kugira ngo basabe pasiporo ikoranye ikoranabuhanga mu gihe cya hafi gishoboka. Ibi tukaba tubibasaba cyane cyane ko
twagiye tubona abanyarwanda benshi nyuma nyine yuko hatangwa iryo tangazo rya ku itariki 25 bibaza ibibazo cyangwa batubaza bimwe mu bibazo ubona nyine ko hatahise humvikana neza ikigengere byimbitse mu itangazo rigufi ikigenderewe kugira ngo hongerwe kino gihe navuga hari nk'abibaza batese kuki mwongereyeho igihe cy'umwaka kandi hari bamwe bamaze guhindura passport zabo hari ndetse n'abandi bamaze kwishyura batangura ngo n'itariki ntarengwa yari yatanzwe batese mwadusubije amafaranga yacu tukazaba natwe tuzihindura umwaka utaha mu by'ukuri rero ikibazo nk'icyo cyatugaragarije yuko nta bagiye babibaza mu buryo butandukanye ariko ubona ko nyine bigaragaza ko hari abaketse ku mwaka wongereweho kugira ngo abantu barambike bategereze nyine igihe amezi 12 azarangirira kugira ngo bazabone guhindurizo passport ibi rero akaba atari byo atari ko bimeze tunabasaba kugira ngo muzadufashe kubisobanura bikumvikana neza rwose ko umwaka wongereweho ari ukugira ngo tworohereze cyane cyane abanyarwanda baba mu mahanga bafite impamvu zumvikana cyangwa imbogamizi zatewe ahanini n'izo ngamba zagishyirwaho mu bihugu bitandukanye babamo bijyanye no gukumira icyorezo cya coronavirus bikaba bituma nyine bitaborohera kugira ngo babashe kugera kuri za ambasade zibegereye ariko bitakabaye byumvikana ko ari ukugira ngo abantu bategereze amezi 12 bazabone gusaba izo passport iki gihe si cyo gutegereza ngo umwaka ubanze ushire ahubwo ni igihe cyo kugira ngo bakore ibishoboka byose ari abari hano mu gihugu ari n'ababa hanze kuko ibyo bihugu bizagenda byorohereza ingendo hagati y'uturere batuyemo na ambasade z'u Rwanda zibegereye kugira ngo babashe kubona izo passport ariko mu gihe bakibigerageza tuzi yuko bitarimo bigenda bikunda byoroha mu bihugu bitandukanye mu buryo bumwe ntihazagire uwisanga adafite passport cyangwa afite yataye agaciro kandi nyine bigaragara yuko nta ruhare yabigizemo muri izo mbogamizi kugira ngo abashe guhindura passport ayo mezi 12 nicyo yongereweho ni ukugira ngo tuvaneho izo mbogamizi cyangwa tworoshye ibibazo umunyarwanda yagira abaye mu mahanga atabayeho mu buryo bwemewe n'amategeko ibi rero icyo bivuze nayo nabivuzeho ni uko uwabashije kubona passport ari abantu hano mu Rwanda cyangwa ari hanze ntabwo akwiye kubifata nk'igihombo ngo avuga ati nanjye nakabaye narategereje ayo mafaranga nk'abanyakoresha ibindi ahubwo yakabaye abifata nk'amahirwe akaba ari niyo mpamvu dushishikariza nyine n'abatarazibona kubyihutira mu gihe gitoya gishoboka bidategereze ayo mezi 12 yongereweho